Bakunzi ba Byakubera TV muraho neza. Umwami Yesu niyamamare, inkuru nziza ikwire hose, imitima yacu inezezwe no kumva inkuru nziza n'agakiza k'umwami wacu Yesu Kristo gakwire mu mitima yacu kandi kabyibuhiremo. Nkuko bisanzwe rero nshuti zanjye, uyu munsi indirimbo iri kumfasha niyo gushima Imana kuko niyo itugejeje muri aya masaha tugihumeka umwuka w'abazima. Hari benshi cyane batagifite ayo mahirwe, bavuye mu mwuka w'abazima, batakibarirwa mu mwuka w'abantu bazima. Niyo mpamvu tugomba gushima Imana. Uretse n'ibyo ngibyo, uko byaba bimeze kose dukwiye guhora dushima Imana, mu byiza no mu bibi dukwiye gushima. Ni muri urwo rwego rero nahisemo ndi gufashwa muri iyi minsi n'indirimbo yo kubabwira ngo muze dushimire Imana. Iyo ndirimbo niyo mu gitabo cya Singizwa yo muri Kiliziya Gatolika, yitwa muze dushimire Imana. Nkuko bisanzwe ndabanza nyisome nyiririmbe nyuma, ariko nkaba nanabasaba ngo ibyo mwebwe muzajya mwifuza ko nkora nibyo nzajya nkora. Niba mwumva kuzajya mbanza nkayisoma nkayiririmba nyuma, muzabimbwira ibizabafasha, iby'umwuka azatuyoboramo kugira ngo twese dufashwe tunyurwe nabyo, tuzabikora rwose. Kantangire nyisoma rero. Nkuko bisanzwe iravuga ngo muze mwese dushimire Imana yaduhanze ikaduha kuba abana bayo, muze tuyiture ishimwe ryacu bana b'Imana. Ushimirwa Nyagasani, imigisha yawe waduhaye, imigisha waduhunze iturinde icyago nyakibi, uhangarije kutuvutsa ibyishimo byawe. Shimirwa Nyagasani, uduha kuramba ku bwende bwawe, ubuzima bwacu twitungiye uko bungana buturuka iwawe mwami rurema. Shimirwa Nyagasani, imbaraga zawe waduhaye zidukomereza ukwemera muri ubu buzima, tugahora twitwa abana b'Imana. Mwami shimirwa, wowe udukunda byahebuje, mwami shimirwa. Turata urukundo rw'umuremyi mwiza, ruduha kuramba no kuramuka, tukazindukira mu ngoro ye kumutaramira. Impuhwe z'Imana ntabwo zigereranywa. Ubwo twari tubangamiwe n'icyaha, yohereje umukiza w'abantu kudukomereza imbere ye tumurangamiye. Tukurabukire n'imitima yacu, uyigire ingoro y'urukundo, tubonereho kuba indahemuka, dukomeze inzira y'umukiro wa bene muntu. Mwami shimirwa. Nkuko bisanzwe rero reka ngerageze kuyiririmba, ubundi ubwami bw'Imana bwamamare, ijambo ry'Imana rikwire muri twe kandi ritubyibuhiremo, ridukomeze. Muze mwese dushimire Imana yaduhanze ikaduha kuba abana bayo iteka ryose, muze tuyiture ishimwe ryacu bana b'Imana. Shimirwa Nyagasani, imigisha yawe waduhunze iturinde icyago nyakibi, uhangarije kutuvutsa ibyishimo byawe. Muze mwese dushimire Imana yaduhanze ikaduha kuba abana bayo iteka ryose, muze tuyiture ishimwe ryacu bana b'Imana. Shimirwa Nyagasani, uduha kuramba ku bwende bwawe, ubuzima bwacu twitungiye uko bungana buturuka iwawe
rwawe mwami rurema. Muze mwese dushimire Imana yaduhanze ikaduha kuba abana bayo iteka ryose. Muze tuyiture ishimwe ryacu bana b'Imana. Shimirwa Nyagasani, imbaraga zawe waduhaye zidukomereza ukwemera mu buzima, tugahora twitwa abana bawe. Mwami shimirwa, mwami shimirwa, mwami shimirwa, udukunda byahebuje. Mwami shimirwa, uraturukundo rw'umubyeyi mwiza, ruduha kuramba no kubana, ruduha kuramba no kuramuka, tukazindukira mu ngoro ye kumutaramira. Shimirwa mwami, mwami shimirwa, mwami shimirwa, mwami shimirwa, udukunda byahebuje. Mwami shimirwa, impuhwe z'Imana ntabwo zigereranwa. Ubwo tubangamiwe n'icyaha, yohereje umukiza w'abantu kudukomereza imbere ye tumurangamiye. Shimirwa mwami, mwami shimirwa, mwami shimirwa, mwami shimirwa, udukunda byahebuje. Mwami shimirwa, tukurabukire n'imitima yacu, uyigira ingoro y'urukundo, tubonereho kuba indahemuka, dukomeze inzira y'umukiro wa bene muntu. Shimirwa mwami, mwami shimirwa, mwami shimirwa, mwami shimirwa, udukunda byahebuje. Mwami shimirwa, mwami shimirwa, mwami shimirwa, mwami shimirwa, udukunda byahebuje. Mwami shimirwa. Shimwa Mana. Muze rero dushimire Nyagasani, tumurate, tumusingize kuko arabikwiye. Niwo gushimwa uwo mwami wacu, yaraducunguye, yaratwitangiye, aduha umwana we w'ikinege. Umwami Yesu nawe ndamushimira cyane ko yemeye gutanga ubugingo bwe, yatanze ubuzima bwe kubera ibyaha byacu, kubera ibyaha by'ikiremwa muntu. Niyo mpamvu mushimye, ndamushimye, aragahora ku ngoma, arakamamara, aragahoraho iteka ryose nk'uko biri. Ndamushimiye Mana, ushimwe. Muri urwo rwego rero ndi kubasaba ngo dufatanye, ubutumwa bwiza bwamamare hose, ingoma y'Imana yogere hose, inkuru nziza ikwire mu mitima y'abantu, ubwiza bw'Imana butugaragareho, ntibikabe mu mvugo, bijye bigaragara no mu ngiro. Imana iravuga ngo, Yesu aravuga ngo, ubwo intumwa zamubazaga ngo ese bazamenyera gute abantu b'Imana, avuga ngo bazabamenyera ku mbuto bera. Rero dushyire hamwe, dufatanye, ingoma y'Imana igaragare muri twebwe, umwami Yesu agaragare muri twebwe, tumubere ishusho mu bantu, tube intangarugero, dukore ibikwiye abana b'Imana, dutere ikirenge mu cye. Yaduhaye urugero rwiza, natwe tugerageze nk'abana b'abantu.
tugerageze dukorere Nyagasani kandi azadufasha. Umwami rero nakomeza ashimwe kandi yamamara. Ndabakunda cyane. Subscribe, share, like and comment kugira ngo inkuru nziza y'Imana ikomeze isakare hose. Ndabakunda cyane. Bye bye.